Eh? Nkumbuye. Cyane. Baby, come on. Ubwo ni ikibazo wawe uko babimbaza. Okay. None se ku kazi byagenze bite? Was good. Ariko nyine wumve ngo mwanegekaye, nashize. Washize? Nashize kabisa. Akazi kabaye karekare. Ko nta kintu urambwira kandi warabonye ko nateye ivi, nambitse impeta, ko nta kintu wabimbwiye? Uba ushaka ko ngira nk'ikintu nakubwira wenda nk'ikihe se wenda? Ntabwo wakibura ibintu byabereye imbere rega. Buriya niyo nta n'icyo wambwira cyatari ukambwira félicitations, byaba bihagije, mama. Ah, mbese félicitations, mon fils. Nagucumuye iki kugira utume mbabara gutya? Wari se nkanjye? Maze ngiye nari ndi kuvugana na Lucky, ubwo ntabwo uzapfa vuba. Yari ari kumbaza ngo ntabwo ngo nkukumbuye. Ndamubwira nti umva, ibyo bindekere, nta makuru mfite. Umva, mba nkukumbuye buri segonda, mba ndi kugutekereza. Mana yanjye, chéri wanjye, sinjye uzabona tubanye akaramata. Hano ese wa muntu wavuze, uri kunkinisha ngo bigende bite? Wavuze hano. Ndanshaka iki koko? Byose nyine naguhamagaye ikintu nyine numvaga nyine ngomba kukubwira, kubera ko nanjye ubwanjye ntabwo naje hano ndeba. Ati ni amahoro? Byose ntabwo numva ko hari amahoro ahangaha, nta mutekano nkabona. Ahangaha turi iki? Hano mu rugo? Hano, around here, hano mu rugo, ariko cyane cyane urugo rwanjye, nta mahoro ngiye mbona aha hantu. Nta mahoro ubona hano hantu gute, Lucky? Muri uru rugo cyangwa we na Alice mubanye nabi? Oya, ntabwo ikibazo ari uko ari nyina Alice, kuko Alice arabizi, nta kibazo nagirana nawe, nta n'ikintu na kimwe twapfa. Nanjye ubwo rero byari binshanze. Lewis, maze iminsi mbona abantu ntazi bagendagenda hano mu rugo, hano hafi yo mu rugo, bagenda bakagaruka. Ariko nk'umuntu mukuru, iyo urebye umuntu nyine uhita umenya icyo ari gushaka. Nyine uba ubona ko hari abantu bashobora kuba bafite gahunda ku rugo rwanjye hano. Atari abayobozi se, atari abaturanyi, atari abantu uzi, atari abantu muri famille zawe? Lewis, ari umuyobozi ko wamubwira ati karibu uze aha ngaha mu rugo munagumane? Ntabwo ari Rero abayobozi. Lucky, uraza kunyihanganira, hari ibintu ntari gusobanukirwa neza. Nyine abo bantu nta gakundi se k'abajura ubona nijoro? Nsobanurira nyine ubimbwira ibyo bisobanukirwe nanjye. Lewis, hano nyuma habona abantu bagera muri babiri, baba bagenda basa nka nyine uko ubabona uba ubona bijijisha, bagenda bicumbagirisha, bagenda ariko bagaruka, ariko amaso yabo ahanze hano mu rugo. Ibaze abantu maze kubona inshuro zirenga eshatu mbabona bucya, mbabona. Kandi noneho movement bakora, ntabwo bakora movement ijya kure cyane, ni hano bagenda Around, gutya around. bagaruka, bagenda gutya bagaruka. So, urumva rero nkanjye pe nyine mpita ntangira gutekereza ibintu byinshi, nkanavuga nti wenda n'abantu bashaka kubangamira umutekano wanjye na Alice. So njyewe rero igiti cya nyuma mbona ntatuje. N'ubu ngubu ushobora kujya kubona ukabona hano urabonye barimo baragenda. Like wowe ikintu ushaka kumbwira, urashaka kumbwira ko nyine umeze nk'aho hari abantu bari kugucungira hafi. Yego. Kandi batari mu mutekano wa leta, no ubwo ari abantu baba ari nk'amabandi cyangwa ari abantu bafite icyo bashaka nyine kitari cyiza kuri wowe. Of course, kubera ko niyo barebye nyine ubona nyine ari abantu ubona nk'aho badafite address. Basa nk'amabandi se? Yeah. Like, so ngo si zaba ari za nzererezi cyangwa ba homeless baba bagenda mu mihanda gutyo gutyo. Sena nawe abaye iki? Nana wabaye iki? Ndi kukubaza icyo wabaye. Icyo nabaye uri kumbona neza. Ntabwo nari nsanzwe nkuzi. None navuze ngo meze neza. Sure. Mama, urabona mfite igihe cyo gukomeza nkubwira ngo meze neza, mfite igihe cyo kubikumvisha koko. Icyo utabona ni iki, meze neza. Ntabwo mwindi nana meze neza. Nana nuko usigaye usubiza. Mama, musore ntabwo nari mbambiriye kukugira hejuru. Nkubwira gutya mbabarire. Musore birancitse. N'undi munsi ntukajya usubiza mu byo. Okay, I'm sorry. None se ubwo byari ngombwa? Mami, nabuze I'm sorry. Abantu wenda batagira, uzamenye ko i Kigali hari abantu batagira iyo baba, bagenda mu mihanda naho ngaho ushobora gusanga rero wenda atari abajura cyangwa atari ibindi, wenda ari ubukene cyangwa kwambara nabi cyangwa kubona n'imyenda, bikaba ari bwa bwoba bwawe, ugahita utangira kugira ubwoba. Lewis, abantu bajya homeless ni abantu bagenda, ashobora kuza nk'hariya ku gipangu agahita aza agakomanga akavuga ngo mwamfungurira, kubera ko ahantu aba ari ntabwo abasha kubona ibintu bimutunga. Ashobora kuza ari umuntu ukomanga avuga ati munyihanganira mumpe icumbi ry'uyu munsi, ejo nzagenda njye gushaka ahandi ho kurara. Ariko abo bantu umaze kubona inshuro eshatu bose nta n'umuntu nibura waje ngo akomange ku gipangu ngo avuge ngo ndakomanze hari ikintu nje kubaza aha ngaha. Sinzi impamvu wumva ari ubwoba bwawe. Noneho uraza kumbabarira ukumva usanga uretse banza wumva ikindi ibaze ko abo bantu badatuye muri iyi karitsiye. Rero urabizi maze muri karitsiye igihe kitari gitoya, nkora siporo ngenda n'amaguru iyo mvuye mu kazi. N'umuntu bazi mu makaritsiye y'ubuzi ibyabo. Ibaze ko rero muri abo bantu ni ubwa mbere mbabonye muri iyi karitsiye. Ntabwo ari abantu batuye hano hafi. Noneho nagerageje no gushakisha amakuru, hari abantu nagerageje kubaza batuye hano, ndabaza ngo se aba bantu naba ndi kubona cyangwa se bano bantu mwabonye mwebwe mubona hari abo musanzwe mubona muri karitsiye? Ati oya aba ntabwo dusanzwe tubabona. Mbatekereza ukuntu abantu bagendagenda aha ngaha inshuro nyinshi kandi ntabwo bajya barenga kino gipangu, ntabwo bajya baraza bagahita baguma kuri kino gipangu, bagenda bagaruka bareba bongera basubirayo bareba, bagenda bacunga kenshi. Ariko my guy Lucky, ndabizi wenda uba wabikontorora wabirebye kuko ntiwambwira ibyo bintu udafite impamvu, ariko njyewe ndakeka ko wenda mu gihe tutaramenya ibyabo neza, kandi urabizi u Rwanda rurarinze, turarinzwe, nawe icyiza wamaze kubimenya. Swat bishobora kuba ari ubwoba wagize, wenda ari abantu baje muri karitsiye bashya, cyangwa wenda koko ibyo umbwira ari byo, sibyo? Ubwo icyo uri gusabwa rero ni ukuba maso, ibyo bintu ukabikurikirana. Ariko rero ngenda cyumva harimo ubwoba, ahubwo ushobora no kugusaba akantu niba watangiye kuba gutyo. Ariko Lewis, ngenda umuntu w'umugabo ntabwo nkwiye kugira ubwoba mu rugo iwanjye. Nyine ndabyumva, ariko mu gihe rero nanone tutaraterwa, abo bantu batarafata intambwe ngo bagere ahantu, ntabwo tugenda tubigira nyine nk'aho nyine twabita abajura gutyo. Nyine ibyo byari bihiye, nari ndaje gutegura ameza mwaza twegera ameza. Okay, merci. Turaje. Umunota umwe gusa. Njye na Lucky turaje. Ko mwaje. Turaje nonaha ni akantu nageze ku meza. Turaje nta kibazo. Okay. Abo nyarurira jya urabizi ibyo ndi kubivuga. Okay. Okay. Sinaguca intege cyangwa ubwiye ko itari byo, gusa ibyo bintu mu gihe tutaramenya ibyo ari byo uba witonze ntunabibwira Alice, sibyo? Kubera ko Alice urabizi ukuntu agira ubwoba, ushobora kubimubwira kandi wenda ari abantu bo mu makaritsiye cyangwa tutaramenya, uri kumva ugasanga umuteye ubwoba. Reka tubigumane gutyo tubikipinge, nawe ukomeze ubarebeshe amaso. Iki gihugu kirarinze, ugize ikibazo nanjye ubwo mbimenye ntabwo nza kuryama, ndaho ngaho turaza gukontorora tumenye ibyo ari byo. Nabivuga gusa wumve ko njyewe nsa nkaho nta mahoro mfite. Ura nabyumvishe, gusa njyewe icyo mfasha uhishe Alice ntabimenyeho, ubundi ibindi turaza kubikurikirana tumenye ibyo ari byo. Kuko wamaze kubabona urumva n'ubwo bwenge wabagize ukabona ko atari abantu basanzwe, niba harimo icyo bagamije urumva ntabwo bakigeraho. Sibyo? Reka tugeze tutagira ngo hari ibindi bitari byo. Ntacyo. Umukobwa wanjye yabaye atera. Abasore banjye nabo Yes, hello. Oui. Umva, ya gahunda irageze kugira ngo mukore icyo nabasabye. Mukore icyo nabasabye direct. Sinongere kugira ikindi kintu kindi nshaka, kandi nongere mbasubiriremo, nta kosa na rimwe nongera kumva muba mwakoze. Mwanyumvise neza? Okay. Sawa. Mfanye kazi. Soko nashaka ko bigenda, ariko bibaye ngombwa ko amaraso ameneka, nta yandi mahitamo ufite. Ntabwo ari uko nabiteganyaga. Ubundi nimero urimisha umutwe yandikira umuntu ubaza uwo ari we wenda arambwira. Ese kuki iyo mwandikiye atajya ansubiza? Iyo mwandikiye ntansubiza, ahubwo arifata nkajya kubona aranyandikiye we. Kumwandikira atari we wanditse ntibikunda ke. Noneho muhamagare ndebe. Imana yamfashije kwitaba koko. Izi kataloge n'abashinwa basigaye bohereza kweri, ubu barajya gusubira mu ishuri. Nanjye nabirebye ariko buriya niyo mpamvu nabitwaye dani. Ibyo mbona birasaba ubwenge bwawe pe, hari ibintu barashaka kwigoramo. Ariko nashishoje ariko aho ndamanitse pe. Nawe byanze si kureba ukabona. Ese ubu nasoma iki Gishinwa gusa? Oya, kuri page yindi harimo Icyongereza. Koresha page yindi harimo Icyongereza. Ahubwo hari ibintu ushaka bari abakozi bo hasi uza kuza kubahindura bose ubabwire ko bagomba kugera hano saa 2. Uzi ko uno munsi nahageze nsanga harimo abantu babiri gusa. None se baje kuza kubakoresha inama ku buryo bajya bagera hano kare, abakiriya ntibakajya bategereza bari abantu, ahubwo abakozi akaba aribo bategereza abakiriya. Nk'ubu nageze hano nsanga umurongo w'abakiriya, abakozi hari abakozi babiri gusa. Umuntu arabikurikirana kuko amugani hazamo icyo cyuho kiramutse kije twanafunga, kandi nsigaye nizera mu tuntu duto. Kandi urabona ko kampani imeze neza iraryoshya abantu, iyo bagushagaye ntabwo uhita mubirukana, ahubwo bakirenze customer care nziza. Noneho bano bari kubona turi gutera imbere, dufunguye ibintu abantu badushagaye bagashaka kwitwara nabi. Kubiransa ko ndibo bavugisha dusoje akazi, ndababwira ntibatange dukore akanama gakuhira. Icyo kintu twagikosora. Kwenda numvise n'ijwi ryawe namenye uwo ari we. Nzamenya ari ibiki kuko bisigaye bimbaho. Reka Fazari nihamagarira Alice. Alice se we. Ubu nari so nari mukenereye nawe ndabona kwitaba bibaye ikibazo koko. Ntabwo kumana yanjye amasaha ari ukuntu bwije ariko ntacyo. Nubwo bwije reka nemere njye kumwirebera. Njye kumureba. Dani, ni ukuri bakoresha inama bibeseriye kabisa. Kubera ko bakomeje kuriya ibintu byakwangirika. Make sure ko turi bukora akanama gatoya k'urugo. Ibintu bitangiye kuba nyine too much. Ukuntu nyine bihoraho. Icyiza ni uko nawe wari wabibonye. Buriya ngewe mbwira umuntu ikintu ugasanga nawe yakibonye, ndarumva ko ibintu byoroshye. Uze kuza gutegura urebe uko byagenda. Lucky, meze neza? Bose meze neza. Lucky, you good? Yeah, I'm good. Kubona ntazi ukuntu umeze, wataye umutwe uri mu matelefone, uri guhamagara none uri kujyana imbanza batari no kukwitaba, uri guhamagara ko kuva igihe wahamagare sinigeze mbona uvugira kuri phone. Bose meze neza. Ni amahoro ko wa mugani. Mbona nyine aya maso atari yayandi, ko mbona ibintu byahindutse. Hari ikijya mbere. Dore ni utuntu nyine utuntu tuba ari utw'abahungu dutoya, ariko ubundi meze neza ngiye nta kibazo. Cyangwa Lucky, ni biriya bintu nakubwiye se byatumye utamutu cyangwa ukava muri gahunda zawe gutyo? Ibyo byaba byatumye umera gutyo nk'umusazi, kumbona wataye umutwe. Bose biriya bintu birampangayikishije cyane. Kuva wabimbwira kugeza ubu ngubu ntabwo ndumva ko njyewe ntuje mu gihe bitari byarangira. Sinzi rero ukuntu biri buze kugenda kuko muri njyewe ntabwo ntuje pe. Lucky, Imana ishimwe niba ari ibyo byari byagutesheje umutwe, kuko niba ari ibyo ngibyo byo byarangiye. Lucky, biriya bimeze neza, ntugire ikibazo na kimwe, byarangiye. Niba sijya wabikwibwiriye n'ubundi ngenda kubwira ati byarangiye, ubu nta kibazo. Kumbe nibyo baherekare mbona wasaze, byarangiye biriya nta bigihari. Gusa are you serious? Very serious, ntabwo nakubwira ibyo bintu nkubeshya. Byakemutse, byarangiye gutya? Byakemutse, byarangiye neza, ubu good. Ahubwo wowe nawe usubira muri mood reke. Kumbe ntuzi kuki utaba wanambajije ugasara kuki utanambwiye? Rwose nawe hari igihe ujya uceceka, hari igihe ngira ngo wenda nuko wabyirengagije. Nawe inshuro nyinshi hari ibintu byinshi uba ufite kandi ukabyirengagiza nkaho atari ikibazo kuri wowe, kandi ari ikibazo. Ah, ndabyumva, ariko buriya ikintu kiri ikibazo hari ibintu mba ngomba gukemura mbere. Buriya hari ibintu bishobora kungaho nyirengagiza nko kuvuga cyangwa nkabipangira umunsi wabyo, ariko hari n'ibiba nkahita ndwara nabyo mpaka birangiye. Tubifate ko byarangiye, nawe umeze neza ariko? Byambwo meze neza, ngo sinzi niba watwumvishe naganiraga na Dani mbabwira bari abantu bo hasi ku biro hasi ko bafite ikibazo cyo kuza akazi bakererewe, ariko Dani ambwiye ko aza kuza kubakoresha inama akabaganiriza nyine bagasubira ku murongo. Nana, nanone kandi rino joro none uko nshimye ari njyewe ugenda amajoro, wowe urimo kujya hehe Nana? Igihe biba ngombwa nyine umuntu agashiduka ayo majoro, ariko yagenda. Mana yanjye, urabona nari ngiye kuri butike kugura umunyu, ariko nanone ntabwo nahita nkucaka akanya ntakubajije reba ukuntu umeze. Ko mbona se wijimye mu maso, na nawe ongera useke nka kwa kundi sha. Ko byagucanze se? Nta n'ubwa mbere nkubonye umeze gutya ntakubeshye pe. Ni ibiki? Ubuse nkawe koko ko wabonye ziriya mesaje ukomeje kwakira ziriya mesaje n'izirenze kuri ziriya wamera gute? Byongeye se biracyakomeje? Kuva cyagera n'ubu byarakomeje, none bimaze kunjagaraza, sinkihumeka, ndaryama mesaje sinakicara. Ko numva se nanjye binteye ubwoba noneho. Njye nari nzi ko wenda hari umuntu uri kugutera ubwoba, ariko biri buhite birangira. None na n'ubu aracyakomeza. Ese wari uri kugenda, wari uje kundeba cyangwa uri gutorongera utazi n'iyo ugiye? Oya, ntabwo nanone ntabwo naba nasaze ku buryo mva mu rugo ngo ngende gutya gusa. Urebye n'undi niwe nari nje kureba, nuko nyine n'undi duhuriye mu nzira. Ahubwo nuko ikibazo ibintu nshaka kugusaba se wumva ngo usizeho inkono ngo ugiye kugura umunyu. Ariko mbwira nta kibazo, twe duteka ku makara ntacyo ari butware ibiryo, wambwira nta kibazo. Kuko ndabona uhangayitse, ntabwo nagusiga gutya. Ubu byancanze ikintu natangiye gutekereza, ndi gutekereza yuko umuntu uri inyuma ya biriya bintu byose unyandikira ziriya mesaje ari umuntu ushobora kuba ari mu rugo. Kuko hari ibimenyetso byinshi ndi kubona nkabona ko ari umuntu undi hafi pe. Ariko si uwo muntu ukuri hafi, noneho uw'iwanyu mubanye yaba agushaka iki? Uyu muntu ari kuntesha umutwe, uyu muntu ari gutuma mpumeka. Buri kanya nyine ndi gushaka ahubwo kujya kureba telefone, n'ubu ndeba dore nje kureba nta na telefone nzanye. Kuko ndi kuvuga ati ndaba ndi kugenda nanyandikira turi kugenda ujya hehe, ibintu nk'ibyo ngibyo n'ubu intera ubwoba kurushaho. Arabikubwira ukareba ahantu hose ukabona umuntu. Nana ndabyumva pe. Sinshaka kwegera telefone pe. Mbese tubigenze gute? Tubigenze gute koko? Mbese umuntu ukuri hafi turamumenya gute? Nana basi ngambwira ikintu nagufasha. Kamubwira ikintu nanjye kureba ngo mfashe. Mbabarira wihangane n'ubundi kubyumva uratetse burije, tugende mu rugo tubiganireho gatoya, turebe basi ko hari ikintu twabona twabikuramo. Ntabwo ibintu nanone ari ibintu byo kuganira hano ku muhanda, mba mfite n'ubwoba reka ko ari umugizi wa nabi. Nshobora no kuba ari umugizi wa nabi n'ubu duhagaze gutya akaba yaza akaba yangira nabi cyangwa akakugirira nabi, gusa ndakeka ninjye yagirira nabi kuko ninjye washaka. So rero ntabwo ari byiza hano gukomeza duhagaze mu muhanda gutya. Icyiza tukagenda mu rugo tukabiganiraho. Okay, noneho Nana reka nkubwire, fasha tugere hano kuri butike, dore nari mpageze ngure uwo munyu, tugende nkureho ibiryo, hanyuma dukomeze mu rugo basi turebe icyo twabikoraho. Kandi ndagufasha, ndakwemereye, ndagufasha igishoboka cyose, turamushaka turamubona pe. Buriya umuntu ukora rega ikibi ntabwo wabura kumumenya, niba koko mubanye mu rugo ari mu nzu, turi buze kumubona. Nga basi tuza, urahangayitse cyane kandi ntabwo yakwihishira uwo muntu. Nanjye nabyo ndi gusaba Imana pe, ndebe ko nongera kuryama ariko ngaho tugenda umperekeze, turahita tujyana mu rugo, ndabikwemereye, sibyo ko ntongere kubabara. Dada? Bite bite? Sava umeze ute? Biracamo Dani. Iminsi myinshi. Ariko ni myinshi. Nibyo. Urebeye inyuma ameze neza, urebeye imbere ndagukumbuye. Uzi ko ari njye uvuga gutyo ugahita unyibutsa. Asigaye muri ibyo ngibyo. Ni ukuri hari igihe umvugira ibintu ugahita numva atari wowe. Ngaho nyumvira icyo ni cyo dupfa. Ariko by the way nanjye nari ngukumbuye cyane cyane, ariko ku buryo utabyumva. Ubu se nzongera kubona ryari? Ziragenda. Yego. Njyewe ntaribi rwose, ahubwo nayo ndimo ndibaza koko undemera nkomeze mpfiremo gutya. Ego ko mana mva Dani kubona nawe gusa ahubwo uraza ryari mwino umbabare n'aka kanya wawe. Oh God. Mu rugo ujya kuza dusangire mu rugo, sibyo? Uze kuza mu rugo na famiye twese dusangira, sibyo? Umva basubize ko ari wowe boss ubu ngubu, icyo wavuze kiba kigomba kubahirizwa. Ngiye kubasisitsa. Okay, so baby, I miss you. Sure. Aha rero ubwo turasubira. Bye bye. Okay. Okay. Yeah, thank you. Harya ukunda we tujya tuzi? Harya ukunda kurya iki? Njyewe? Okay, urabizi hari umuntu utegeka wagiye ku gikoni. Yambwira kandi ugomba gutekera ibyo ukunda. Wow, njyewe ubundi sangira. Really? Obvious. Okay, nta kibazo. I'll make it. Nta kibazo, ndagutekera. Oh, thank you. So, see you. Love you, yeah. Nawe alo? Amakuru. Umeze neza? Ngo mwamujije? Ya minsi myinshi ni ukuri. Ko numva mwataramyira. Umva daho meze neza mu rugo rwanjye rwose nta kibazo, turishimye. Baretse kuzetsa koko. Umva uwakwereka Lewisi wanjye rero ameze neza, urumva umusore mwiza, ko mutavuga agashiki keza. Ye baba we, umva. Cyane rwose nabyaye bake nshoboye kurera. Sha umva. Cyane muguma mu bitaramo byanyu ntabwo nabishobora pe, ntabwo umva nifite ubunebwe sinabasanga rwose. Ngo iki? Oya ntabwo ari ubunebwe bwo kwanga kuza, hakuze kugira ngo nagiye hano mwese mwaje, mwe mwaje murabona iwanjye igitaramo kitaryoha. Sha bizinesi ziragenda bimeze neza. Hari akantu kagiye gacamo gake gake, ariko Lewisi umuhungu wanjye ndamwizera, n'iyo ibintu byose byaba byabaye byaguye hasi nako kanya no guhita bigarura. Ego ko nanase nagome mu ishuri. Byase umwana w'umukobwa atize urareba byagenda gute, nukaza akigumira ku matelefone gusa. Nawe wawe niko byamugendekeye bikada. Ubwo nyine yahuriye n'inshuti ze kuri ntoza ngo niba ari Instagram. Jada ameze neza ndatekanye. Ibintu byo kuvuga rero ngo ndabasura ndagira gute, ndashaka kuza gusohokana n'abana banjye. Umva sha nibo ngomba gushyira imbere. Ndakunze abana bawe se wajya. Eko aha cyane rwose, ahubwo dupange wenda wa mugande twe kugumya mu bintu by'akazi n'iki, urumva ibintu by'akazi burya umuntu se n'uwasize iryo zina yaragasize nkazwe twebwe. Ubwo nyine tugomba kuzahora tukamena abiri da, ariko namwe muje aha ngaha nta mpamvu, ntabwo sinkunda kugendagenda, sinzi impamvu, kereka nk'ubwo nyine. Sha umva wakwishinga ikinwanwa cyanyu ntabwo yakivamo, urumva tuzasubira, sibyo? Tuzasubira tuganire kuri iriya projet nayo ndashaka ko tuyitangira vuba. Sawa, merci. Ok, merci.